Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi niba ukanze kuri iyi video nuko ufite umuntu ushaka kuba uri gukunda cyangwa se n'umuntu urimo urakeka yuko yagukunze ukaba wibaza uti nibihe bimenyetso ashora kuba yakwereka ikaze rero muri iyi video nitwa Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho video zuba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana uyu munsi rero ndibanda ku bice bibiri umusore agaragarizamo cyane urukundo hari body language ye usanga akenshi yibanda mu bice by'umubiri we ashaka kuba agaragaza ko yakwishimiye ikindi akongera akabigaragariza muri behavior ze cyangwa se imyifatire ye uburyo agenda ayikwereka ibi bintu rero 11 ubyitondero birebe neza ni huramenye uti ese mpagaze hehe mu rukundo ikintu cya mbere ahanga uzasanga umusore afite ubwoba ubwoba rero ntago ari bwa bundi usanga mu byukuri utewe nuko hari ikintu ubonye yuko mu byukuri kigukanze ukumva yuko umutima uragiye ahubwo ubwoba uyu musore afite kano kanya ni cya kintu ari kurwana nacyo mu mutima ashaka kugira ngo akwereke yuko yakwishimiye cyane arifuza ko impression ye mu byukuri iba iri ku rwego rwo hejuru cyane kuri wowe kuko ntashaka yuko mu byukuri umwima iyo chance akenshi rero ni husanga yuko iyo bakunze usanga bafite ubwoba usanga mu byukuri iyo ibyo ari kuvuga usanga kenshi asa nkaho yihuta kuko avuga ati ese ndatsinda iki kintu ndimo cyangwa ndatsindwa wibaze nawe iyo usubije amaso inyuma iyo ugiye gusaba nk'akazi ahantu ese wifata gute imyitwarire yawe ibimeze gute ukora uko ushoboye kose kugira ngo na interview uracamo mu byukuri gukukeneye ako kazi kukushaka yuko kakubeshaho neza ugomba guha bose impression nziza cyane so is the same umusore rero nawe agomba kugira icyo kintu cy'ubwoba reka tubigereranye nk'icyo ki nk'ubwo bwoba bwo kuri interview twari tuvuze aho ngaho nuko abashaka kugira ngo akwegukane hatagira n'ikintu na kimwe mu byukuri cyatuma abura ayo mahirwe so uzasanga rero arangwa n'ubwoba ubwo bwoba rero ntibugukange ni ibintu biri normal yuko ubimubonaho dore kindi kintu rero uzasanga ijwi rye rihinduka ku buryo nawe wibaza uti ibi ni ibiki ijwi ry'umusore wakunze usanga kenshi rivugira hasi ugasanga ari kuvuga ijwi I don't know sinzi uko nabisobanura ariko muzi ijwi rya kigabo uko riba ari kuvuga ritandukanye n'uburyo ashobora kuba ari kuganiriza abagenzi be agerageza kuri riyoshya ku buryo nawe iyo uryumvishije mu matwi urara urota ijoro ryose so ijwi rye rero uzasanga mu byukuri riryoshye cyane kandi ibyo avuga usanga abitondekanya neza kugira ngo mu byukuri agire uko akwebuka ikindi kintu uzasanga ahangaha isura ye ikubarira ibintu byinshi cyane iyo umusore yagukunze isura ye iguha ubuhamya amaso ye inseko ye uburyo akuganiriza you know umucyo aba afite mu maso ye ni ikintu kikwereka yuko yakwishimiye ni wa muntu ukubona iyo umuhagaze iruhande cyangwa se akuvugisha ubona mu byukuri inseko idasanzwe ugasanga yuzuye isura ye usanga amaso ye asa nkaho ari kugenda aba matoya mu gihe ari kukuganiriza so, icyo ni kikwereka yuko yakwishimiye cyane so reba iyo nseko ye reba ayo maso ye reba niba ari kukwitegereza mu maso icyo ni ikintu kikwereka yuko ya goswe uri ahantu se kureye urabona yuko hari aka distance gatoya arimo arakurikiza amaso aho uherereye hose kugira ngo muyahuze so icyo rero ni ikintu kimwe reka mbaye story ntoya kera ndibuka ndimo ndakundana nari nkiri umu teenager guys nari mfite umusore wankundaga cyane yazaga buri munsi kundurunguruka mu
murupango ugasanga aragenda akingura inzugi ntazi what is going on ariko nkabona arakingu yarandebye arirukanse cyangwa se ukamusanga mu miyenza ahantu amaso ye tukayahuza ya ibyo ni ibintu byiza cyane nakubyira yuko bikwereka yuko umusore mu byukuri aba yagukunze bimwe bitavugwa cyane noneho yagukunza akarenzaho niyo nseko ni ibintu bidasanzwe sibyo ikindi nubona umusore ate ya mbere kukwegera agatangira ikiganiro ntuzashidikanye kuko numwe kwijana nakubyira yuko yafa kukwegera nta kintu nta gahunda afite yo kugira ngo aguterete ariko nubona umusore akwegereye uri mu bantu se uri mu kazi se cyangwa se muhuriye ahantu uyu musore azaba yarakwizeho bimwe bihagije azaba afite amakuru ahagije cyane noneho atere iya mbere akwegera kugira ngo akuganirize rero nubona yuko yakwegereye aho rero uzemere uti ya yangezeho ati yakugezeho kuko agufitiye amakuru kandi yakugezeho kuko hari icyo agushakaho icyo nicyo gisubizo finale nakubyira so nateri ntambwe rero uzemere uti uyu muntu hari ikintu anshaka ikindi ahanga uzasanga atabura icyo akuganirizaho umusore azagerageza uko ashoboye kose akipinge conversation yanyu sibyo igumye igenda itazima iyo ushaka kumenya ko umusore agukunda yite cyane kuri communication yagutangije ndetse naho mugeze ubu ngubu nusanga ibintu byasubiye hasi uzamenye yuko nta kigenda nubona yuko umusore ari kugumya gushakisha ibiganiro kugira ngo agumye aganire azane sije zitandukanye nuko uyu musore ashaka kugira ngo akumenye more and more so iyo rero wabonye yuko ibintu ntabwo byasubiye inyuma ahubwo biri kuzamuka conversation zanyu kwa kuguhamagara yatangiranye ntabwo ubona yuko kwagabanyutse ya mitoma ntabwo yagabanyutse uburyo yakuvugishije ku nshuro ya mbere urabona ko bitagabanyutse biracyakomeza aracyashaka kugira ngo akumenye cyane umunsi ku wundi icyo rero ni ikintu cyiza cyane kiranga umusore ugushakaho urukundo kandi agufitiye by'ukuri ikindi uzasanga umusore yisanisha cyane ku byo ukora byose nakubwira yuko iyo umusore yagukunze mu by'ukuri uzabyitegereze muzaba mwicaranye kano kanya urugero wayure uzabona nawe yayuye urugero wikore nko mu maso ibi ni experience nshaka kugira ngo uzakore uri iruhande rw'umukunzi wawe kandi uzabona ko bije utanabiteguye wikore nko mu jisho cyangwa se ku ngohi wikore nko ku musatsi uzabona nawe asa nkaho ari kubyigana ikindi hano mu mvugo nabyo bishobora kugaragariza yuko yakwishimiye uzatangira uti atari kongeye nkunda kujya koga cyane muri weekend nawe akubwira atari kuzi uko nanjye koko nkunda kujya koga how about tuzahure uyu munsi n'uyu nguyu so witonde uti ariko di uzi uko nkunda kujya gukora sport cyane mu ma weekend iyo mfite umwanya cyangwa se buri nimugoroba ati wolala uti nanjye nibyo nikundira so azagerageza akwereke yuko yisanisha n'ibintu nawe ukunda ijambo rero kuvuga ati nange bigenza utyo cyangwa se nange nkunda ko bimerera aho uko nguko nuribona cyane umusore arikoresha uzamenye yuko yakwishimiye by'ukuri ikindi ahangaha uzasanga akwitangira cyane mu kukwitangira cyane uzabisanga mu gihe abona yuko hari ikintu kikubangamiye cyangwa se hari ikintu abona yuko kiri danger imbere yawe urugero hari imodoka iri kuza uzabona kwitangiye ashaka kugira ngo mu by'ukuri abe nka superhero imbere yawe uzabona niba usitaye niwe wa mbere wihutiye kugira ngo akwegure uzaba se uri muri mariage uri mu mafete mwasokye ahantu urabona yuko abakobwa akenshi babiyambariye ukuntu you know kugira ngo byumve yuko bari aneze imbere y'abakunzi babo so ukabona
akabeho karaje umusore yambuye umupira cyangwa se ishati cyangwa ikoti yari yambaye kugira ngo you know akwereke yuko nta kintu na kimwe yakwifuza yuko cyatuma umererwa nabi urwara cyangwa se haba ikindi kintu icyo ari cyo cyose. So icyo ni ikintu kiza n'ukimubonaho yuko arimo arakuguyaguya kugira ngo utagira ikibazo icyo ari cyo cyose. Uzasanga yibarishwa ibibazo byatuma amenya aho uhagaze. Ahangaha iyo umusore abaza ibibazo ibyo ari byo byose byatuma utanga igisubizo uti reka da ndi njyenyine. Urugero araje arakubaza ati ese ukunda gusohokera hehe, iyo usohokeye ahantu runaka ujyana nande. Iyo uvuze uti aha ntabwo mwari mwamenyana ariko, iyo uvuze uti aha nkunda gusohokana na barumuna banjye cyangwa se bakuru banjye inshuti zanjye, ntiyumvemo ijambo umu boyfriend cyangwa se umukunzi wanjye turimo turakundana. Aho nikikwereka yuko ari kubaza ibyo byose kugira ngo amenye mu by'ukuri uhagaze gute. Kandi gisubisha ashaka kugira ngo amenye ni cya kindi kimwe mu bibazo 10 cyangwa 20 azabaza ndi single nta muntu ndi kumwe nawe. So rero numva usohoye ijambo uti ndi single nta muntu ndi kumwe nawe nta mukunzi mfite, ya uzamenye uti ni wa mutego batega kugira ngo utange icyo gisubizo mu buryo bworoshye cyane. Ikintu cya nyuma ahangaha nubona umusore akwatse namba zawe bitandukanye na babandi mukubitana umunsi wa mbere agahita ati mpereza namba zawe, mu byukuri ntago muziranye bihagije ku buryo wahita utanga namba. Aha ndabivugira handi muri kugenda muri ku mazi cyangwa se muri ku muri ahantu you know muhuriye ariko ntago muziranye kukanya ati mpereza namba zawe. Akenshi ibyo ngibyo usanga abakobwa basa nkaho babitinya, ariko iyo wizeho umuntu cyane cyangwa se ukawuzi umuntu uzi uwo muntu ejo cyangwa ejo bundi wasaba izo namba ya aho ngaho. So iyo rero umusore wabonye yuko yasabye namba zawe yabikubye ati ese nshobora kubona namba zawe dushobora kuganira kenshi gashoboka, nta kindi abagamije nuko aba yakwishimiye ko hari ikindi kintu ashaka kugira ngo mugereho muve ku rwego mwari muriho. Wamaje kumubonaho ibi bintu byose maje kubabwira none ati mpereza namba yawe tuganire, ya nuko aba yakwishimiye bimwe bitavugwaho. Ashaka kukwaka namba ku nshuro ya mbere nabwo ariko mukwikwaka ukayimuhereza mukaganira, ariko akagenda kwereka ibi bintu byose nabyo yani kimwe kikwereka yuko umusore yakwishimiye cyane. Kuko atakwishimiye ntago yakwaka nimero de telefone zawe cyangwa se ngo abaririze umuntu uwo ari we wese kugira ngo amuhe nimero zawe. So nubona yatse nimero zawe ya uzamenye yuko mu byukuri yakwishimiye bimwe bitavugwa. Waba se na ufite ibindi bimenyetso aho ngaho ushobora kuba ubona iyo umusore yakwegereye cyangwa se mwe basore aho ngaho namwe mutubyire mutusangize. Ese iyo wakunze umukobwa ni ibihe bimenyetso wowe ugaragaza? Dufashe ubidusangize aho ngaho kugira ngo nuza kureba iyi video wundi mu by'ukuri bize kumufasha, kuko nicyo tubereyeho ahangaha kugira ngo tumene aya mabanga yose kugira ngo umuntu uri kwiga gukundana ejo cyangwa ejo bundi naza nawe hagira ikintu ashobora kwiga kandi kimufasha cyane muri uru rugendo rw'urukundo. Naho ubuta rero Imana ibarinde aho muri hose kandi bakomeze ibagirire neza, ibahe ibyo umutima wanyu mwifuza muri uyu mugoroba cyangwa se amanywa. Naho ubuta rero tuzasubira nakazaza ejo cyangwa ejo bundi. Ciao ciao, bye bye.